Itangazamakuru riri muri bimwe bitungwa agatoki mu kwenyegeza amacakubiri mu baturage bo mu bwoko bw'abahutu kwanga abatutsi ari nabyo byaje kuvamo genocide yabakorewe mu mwaka w'1994. Kuri uyu munsi tugiye kukubwira amateka y'umwe mu banyamakuru bagize uruhare mu kuba ingengabitekerezo ya genocide ndetse akanayikora. Yari umuyobozi akaba n'umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru cyamenywe na benshi mu Rwanda kizwi nka Kangura. Nubwo benshi babonye ikinyamakuru Kangura gisohoka kirimo amakuru akura umutima benshi ntibazi uburyo cyavutse. Bamwe mu baturage batuye mu karere ka Rubavu bavuga ko iki kinyamakuru Kangura ariho cyavukiye ndetse kigira uruhare mu kwica abataravugaga rumwe n'umuyobozi wacyo ariwe Ngeze Hassan. Ndetse bamwe mu baturage bakavuga ko iki kinyamakuru aricyo cyabanjije radio televiziyo RTLM. Ese ubundi uyu Ngeze Hassan ni muntu ki? Ngeze Hassan yavutse kuri Noheli yo mu mwaka w'1957 avukira muri komine Rubavu yo muri prefecture ya Gisenyi ubu ni mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba. Nubwira izina ryamamaye cyane mu Rwanda ndetse akamenyekana nk'umunyamakuru wanditse inkuru zicishije benshi abandi bagafungwa yemwe abashoboye bagahunga nta mashuri ahambaye yize kuko afite amashuri atandatu abanza gusa. Kubera ibibazo byo mu muryango we Ngeze Hassan ntiyashoboye kwiga amashuri yisumbuye ahubwo ngo yakoraga akazi ko kudoda inkweto abyigishijwe na sekuru wari umudozi w'inkweto wakoreraga mu mujyi wa Gisenyi. Ngeze Hassan ngo yagaragaraga nk'umwana uzi gushakisha ubuzima kandi wihambira. Nyuma yo kudoda inkweto ngo yaje kwihimbira urwandiko rumuhesha akazi arushyira umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe imodoka zitwara abagenzi onatracom avuga ko ari perezida wari urumwandikiye maze abona akazi ko kwishyuza ku mabisi ya onatracom. Mu mwaka w'1988 Ngeze Hassan yaje kwirukanwa azira gucura amatike agurisha ku mabisi bigatera imodoka igihombo. Ibi ngo byatumye ahitamo kujya gushaka akandi kazi maze abonana na Vincent Rwabukwisi wari umuyobozi w'ikinyamakuru Kanguka. Mu mwaka w'1990 iki kinyamakuru ngo cyari gisanzwe gicururizwa Gisenyi ku ibaraza ry'inzu. Mbere yo gutera kwa FPR Inkotanyi ngo kaje guhakwa Valens ngo yaje kugabwa igitero n'abantu bafite imbunda aho yari atuye ku Gisenyi maze bituma kaje guhakwa avugana na Rwabukwisi amusohorera inkuru y'uburyo yagabwe igitero. Iyi nkuru ngo yasohotse Ngeze Hassan ari umukozi wa Rwabukwisi uwo abanyagisenyi bakunda kwita Ravi. Gusa ngo iyi nkuru ntiyashimishije abayobozi bariho nk'uwitwa Serubuga, Bakumbi, Rafael, Colonel Anatole wari superfe ndetse n'umufasha wa Perezida Habyarimana Juvenal Agathe Kanziga maze ngo bahita bafite gahunda yo gushinga ikindi kinyamakuru cyabo bagishinga Ngeze Hassan wari umukozi wa Rwabukwisi. Ubuhamya butangwa n'abanyagisenyi bavuga ko inama yo gushinga Kangura ngo yabereye mu rugo rwa Higiro wari umunyamabanga w'umuryango w'ubukungu w'ibihugu bigari CPGL. Inama ngo irangiye Ngeze Hassan yajyanye na Serubuga mu ndege i Kigali ariho ngo yagarutse aje gucuruza ikinyamakuru Kangura. Rwabukwisi wari warubakiwe akazi ko gucuruza ikinyamakuru cye ku muryango w'isoko rya Gisenyi ngo yahise abona umukeba ariwe Ngeze Hassan. Ngeze Hassan yahise yubaka iruhande rw'uwari umukoresha we hafi ya sitasiyo ya esansi yakaje guhakwa ndetse inkuru ya mbere yasohotse izivuguruzi yanditswe na Kangura ivuga uburyo kaje guhakwa yatewe n'abantu batazwi bafite imbunda.
Iyo nkuru ya Kangura ngo yemezaga ko kaje guhakwa tunze imbunda ahubwo ngo ari warashe mu kirere ashaka guhungabanya umutekano. Iyo nkuru ya Ngeze Hassan yatumye abanyagisenyi benshi bagira ubwoba ndetse batinya ibinyamakuru kuko umuntu wese wandikwaga na Kangura yabaga agiye mu kaga ndetse ngo n'amakuru yamwandikwagaho si Ngeze yashakaga kuko hari abantu bayamuhaga akayandika kandi akaba n'amakuru y'amacakubiri nk'uko byagaragaraga mu nkuru zandikwaga zirimo yiswe amategeko 10 y'abahutu. Ngeze Hassan yaje kuba icyamamare cyane cyane ubwo yasohoraga amategeko 10 y'abahutu, yagize uruhare runini mu gukwirakwiza amacakubiri mu Rwanda ndetse no gukongeza genocide yakorewe abatutsi. Hari n'abadatinya kuvuga ko ari amategeko yakozwe na Agathe Kanziga wari umugore wa Perezida Habyarimana Juvenal, ngo abari nawe uyandika arananononsora maze yifashisha Ngeze Hassan ayasohora mu izina rye kugira ngo atazagira undi muntu bimukekaho. Ibi kandi ngo birumvikana kuko Ngeze Hassan atari bubihakane kuko yari yarashyizwe ku ibere, ubundi ngo kandi akaba yari yaremeye kuba ikiraro kinyuzwaho inyandiko zikwirakwiza amacakubiri yose yavuga kwa Agathe Kanziga ndetse n'abari abayobozi ba MRND. Uretse ibikorwa byo kwandika, Ngeze Hassan ngo yanitabiraga ibikorwa bitandukanye byo kwica abatutsi nk'igeragezwa rya genocide ryakorewe mu Bigogwe hamwe n'imyitozo y'interahamwe muri Gishwati. Ubundi kandi ngo Ngeze Hassan yabaga hamwe n'agatsiko kiswe Escadro de la Mort karimo na Simbikangwa uri kuburanira mu gihugu cy'Ubufaransa. Iri tsinda ngo niryo ryateguraga ubwicanyi butandukanye no gutoteza abatutsi kuko ngo ridashaka yatotezwaga binyuze muri Kangura agahunga nk'uko byagendekiye Rwemarika Eustache bashakaga kwambura amazu ye. Ngeze Hassan ngo yaje guhabwa imodoka ndetse n'ikinyamakuru cye kiza kujya gisohoka mu rurimi rw'Igifaransa ngo aho yarafite abantu akoresha ngo imikorere yacyo akaba ariyo nkomoko ya Radio Televiziyo RTLM kuko byari bifite umurongo umwe. Ngeze Hassan wamaze gukomera kubera inkuru z'ivangura yandikaga ngo byatumaga akurikirana ibikorwa by'ubwicanyi bubera ahantu hatandukanye nka Nyamata mu bwicanyi bwakorewe abagogwe bamwe bakajya kwicirwa muri Komine Rouge aho bahambwe ari bazima tariki ya 21 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'1991. Ngeze Hassan kandi avugwamo kugira uruhare mu rupfu rw'abanyagisenyi benshi mu gihe cya genocide mu mwaka w'1994 harimo n'urupfu rw'agashinyaguro rw'umukinnyi wa Etensere witwa Semutago Faust. Nyuma ya genocide yakorewe abatutsi uyu mugabo yaje gutabwa muri yombi aburaniriye Arusha n'igifungo nyuma aza koherezwa gufungirwa muri Mali. Muri Werurwe mu mwaka w'2018 nibwo Ngeze Hassan yarangije 2/3 by'igifungo yakatiwe ahita atangira gusaba ko yafungurwa. Umwunganizi we ngo yaje kwemeza ko igifungo cy'umukiriya we cyari bushobore gusubizwa mu mpera z'ukwezi kwa Kamena mu mwaka w'2018 nubwo kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu icyifuzo cye kitigeze gisubizwa. Uyu mugabo yagejeje ubusabwe bwe mu rukiko mpuzamahanga rushinzwe gukomeza gukurikirana imanza, urukiko rw'Arusha n'urwashyiriweho Yugoslavia zose zasoje manda yazo rukuriwe n'umucamanza w'Umunyamerika Theodore Meron. Ayo makuru akigera ku Rwanda rwatunguwe ruvuga ko ibyaha bya genocide akurikiranyweho bidakwiriye kumwemerera gufungurwa nk'uko Jean Damascene Bizimana wari umuyobozi wa CNRJ kiba icyo gihe yabitangaje. Aha yaragize ati: "Ntitwemera ko abafungiye ibyaha bya genocide bakwiriye kurekurwa igihe kitageze." Ikibazo cya Ngeze Hassan ngo kirakomeye kuko yakoresheje ikinyamakuru cye mu gukangurira abaturage kwica bagenzi babo no gukwirakwiza urwango. ISTR yamuhamije ko yakoresheje itangazamakuru mu gukwirakwiza urwango, ni nayo mpamvu kumurekura igihe kitageze bitumvikana. Igihangayikishije u Rwanda ni uko umucamanza Meron yarekuye abafungiwe genocide bagera ku 10
akaba hari impungenge ko nawe yashoboraga kurekurwa. Muri abo barekuwe harimo Ferdinand Nahimana wari warakatiwe imyaka 30 ndetse na Padiri Emmanuel Rukundo nawe wari warakatiwe imyaka 23 bose bagafungirwa muri Mali. Undi wafunguwe igihe kitageze na Alphonse Ntezijyayo wahoze ari prefe w'icyahoze ari prefegitura ya Butare. Wari umunyamabanga nshingwabikorwa wa Ibuka ikibaho ni Naftali ahishakiye. Icyo gihe yavuze ko n'ubundi gihano Ngeze Hassan yahawe cyari gito ugereranije n'ibyaha yashinjwaga. Aha yaragize ati birababaje kuko n'ubundi igihano yari yarahawe cyari gito ugereranije n'ibyaha yakoze. Twabibutsa ko kuri ubu Ngeze Hassan afungiye muri Mali agomba kurangiriza igifungo cye kingana n'imyaka 35.